Yaramuvuga nabi pe. Yarakwirukanye. Wari umukozi we ushinzwe media ze zose aragutumura. Tugaruke ku bya inyogo ye. Ufite amakuru se? Ufite amakuru? Ayo makuru ayafite. Ndayafite nyine. Erega nturi. Mubizi ute ko yanyirukanye? Yarakwirukanye. Uracyakontorora imbuga nkoranyambaga ze? Neza sinigirize. None se hari umuntu uhora mu bukungu. Warazikontorora ntazikontorora. Erega abantu baradutunga twarangiza tukagira tugatera imbere tugahinduka. None niba narateye imbere hari ubwo yaragutumuye ntiyagutumuye. Nari gukomeza nkamwicaraho mu gutwi kwe ubwo nari gukomeza ngo bimeze bite? Meze neza cyane ndashima Imana. Ababwiza ukuri. Ririyo wagarutse. Ndakumva Gadifa. Eko se umukobwa abakobwa barabakira babarira umukobwa ukuze wakabaye igeze mu gihe cyo kurambagizwa aravugana ibyo kurya mu kanwa. Jesus Christ. Iyi ni bombo ndi kurya kandi si shokora kwanza. Ni naga shokora kameze ukuntu ngo ahubwo. Urimo urarya ikijumba. So tugira aho rero tugende gake. Mbere ngo kuri shokora ni shokora kabisa. Kurya umwombati tugende gatoya tubwire kuri iyi nkuru ngo byagenze bite ku nyogoye. Inyogo yese kandi ngo yihe nkuru kandi ko nanjye niba ntayuzi reka nkumanure twikomereze stories zacu. Yambwira iyo ko yagiye Bugande se. Nibyo dushaka kumenya ngo bimeze bite. Ngo se buje yamuhamagaye Bugande content za yamuhamagaye. Iri cyaro nzayigura amadolari 200 muhe ijana ukwezi kunko kabiri muhe ijana. Iyihe cano? Komeza ngo bimeze bite duhereza amakuru. Yewe Inyogo ye nakoranye ikiganiro nawe ejo. Singisura kari shokora. Ngwino nguye. Umva Inyogo ye nakoranye nawe ikiganiro. Bikundi iki kiboro cyabaye gitenda bigirane. Tuvaga. Binduri bikese. No kugushyira muri big screen biri kwanga. Ndi kukubwira ngewe Inyogo ye urumva nago ndekurya se we. Umuntu uri kuvuga ngo ndi kurya ubu saa 5 z'ijoro waba uri kurya. Urumva. Reka mbabwire iki kintu sibyo? Inyogo ugira admin abiri. Aha ngaha byakunze. Aha byakunze. Ngabona atari amashokora ndi kurya we. Ibyo ntago bitureba twagiye. Umva nkubwire ngewe Inyogo ye naramuhamagaye araza dukora ikiganiro sibyo? Ambwira ko nyire niba mwarumvishije ikiganiro mwumvishe ko yabeshye ko shebuja agize gute ngari muri Amerika. Ku kiganiro niko yanambwiye. Ndangije turakora birarangira ahubwo nge narinzi yuko yasubiye iwabo. Ko ngewe namuhaye itike. Ambwira ko agiye gutaha. Natunguwe no kumva abantu bari kuvuga ngo ari kujya Bugande. Kandi nge yari yambwiye ngo ariko ngo vuba hangarajya kumureba no mu kiganiro birimo. Niba mwarumvishe ikiganiro neza. Inyogo ye nge yambwiye yuko nyine ngo vuba harajya kureba nde ajya kureba sebusha. Ako natunguwe no kuba twarashoje ikiganiro nageza ni mugoroba nkahitamo nako kwanza mu gitondo nabyutse nsanga abantu bose bari gupostinga ngo Inyogo ye ngari kujya Bugande. None se Emmy amakuru afite nayaye ko numva namakuru afite nkayo mfiti. None se ko shebuja baziranye kandi ko baganira njye yanyibwiriye ko sebuja bavugana umunsi ku munsi. Uburenganzira bwose. None se Emmy ko mwambwiye ko ingwari bafite amakuru ko ikiganiro amafaranga amaye 10,000 ntayakoresha akakoresha ntago namuhaye 10,000 mumbwire babwira amafaranga namuhaye. Sirivukure umuntu avuze ngo namuhaye 10,000 arabeshya. Inyogo ye asaba amafaranga 50,000. Ego mana ngo iki? Yego twereke momo wamwishyuriye. Ntago njya kukwereka momo ndi kugusobanura njye kukubwira Inyogo ye asa amafaranga 50,000. Njewe naramuhamagaye musaba ikiganiro aze dukore. Ambwira amafaranga ndi bumwoherereze for the first. Uri kumva? Mwohereza amafaranga 10,000. Njewe transaction zose ndazifite. Tugaruke kuri niyo boss ko ndumva nta makuru ufite kuri iyi nkuru. Nagende azajya batuma. Ndire nawe wumve. Umuntu uri kuvuga ngo namuhaye 10,000 ninde? Ninde? Ni Emmy. Turakumva. Akwemi waje uvuga ibintu we wahagazeho. Mwereke transaction ura mutipe muhereza amafaranga yakurikiye 30,000. Mushingiye kuvuga ko yaguye mutumye Kampala. Nicyo kintu ndi kubaza. Hari umuntu amubonye ku mupaka. Ibyo byo kuvuga ngo ibyo bintu byo kuvuga ngo yaguye mutumye Kampala yago baganira bisanzwe kubera ko ngo ngweki. Sha Emmy nawe ujye uvuga ibintu wahagazeho ngo 10,000. Reba ko ndade yanditse. Ndabaza. Oya ntabyo kwandika urumva. Diriyo.
karame ririyo mvuga ndi kukumva ririyo nta kintu mvugana nawe mani nta kintu mvugana nawe wavuze ibintu utahagazeho. Okay, aho ngaho tuvuye tugaruke gato wore second. Inyogo ye asaba amafaranga 50,000 ndabisubiramo. Ntabwo ndi mu biciro byuriya. Icyo nashakaga yari amakuru nibyo bamuhamagaye i Bugande. Ibyo kujya i Bugande byo ndabizi ko yagiye i Bugande. Aya makuru yo ndayafite. Yagiyeyo kabisa. Reka kwitsinaza rero tubwiye niyo makuru nkeneye. Yambutse yagiye. That's the information I need. Rero nabyo kunyura hirya nusura niyo makuru niyo twaguhamagariye ririyo. Winsaza. Niki kise none se niki cyamubuza kugenda? Nyine tubwire yambutse yagiye. Yagiye nyine. Ari Bugande? Yego. Abavuga ko amagorere ku mupaka? Ibyo namagambo yanyu y'abanyamakuru banyu badafite nyine gamakuru. Emmy ushinzwe namuhaye 10,000. Naramuhaye hafi 60,000. Aha ngaho mutangiye mwumvishe munyumvira abanyakigali bampa amakuru. Okay. We urishwa ko yambutse duha amakuru rero reka kuyanusura. Mfasha. Muhamagare mu byumve. Urakoze cyane. Twaza kamfata telefone. Haleluya. Emmy munzanire wawo niba ari Pazo uvuze ko yamuhamagaye madama akamwita bakamubwira ko ari Nyabihu. Ndashaka kumenya niba Yago yatangiye. Hamagara. Ndahita nkwemera ndamenya ko umunyamakuru. Dore nana kugize umukomisiyonere nkugira umuyemusi biranga uyu munsi ndakonfirma. Nabyo ngira ngende umunyamakuru bimazemo n'igihe nago ngira umunyamakuru. Hamagara uyu munsi ndakonfirma cyangwa mpite bikwambura aho ngaho gusa. Ukonfirma suko urabinyambura zo wabinyambura nabura gukora. Jihad ari hano hasi reka nze gato. Zana ngiye ndashaka kugira ngo uyu munsi ndashaka kugira ngo tumenye kuko byaba bitangaje uyu muji yatangiye kugihamagara abantu yakora nabandi mu kintu bita ubudwohe. Dore shangazi hi urahari? Ese ntabwo aramenya ko bita Gasaro ari i Bugande ko ari umwanzi w'abanzi be. Niko Agasaro uraho ngaho unamangamanga wakabaye ry'amafaranga ya YouTube wacyohewe. Uraho ngaho shaka Yago ari Kampala na uri Kampala shaka Yago urya amafaranga uve muri ibyo. Agukubita nka 2,000,000 ukora ikiganiro dorara gukeneye. Niko Kejo ya makuru ntabwo yabatayafite. Nagasa ugomba kurya ku mafaranga ya Yago. Niko bimeze. Kejo n'amakuru ntabwo batayafite. Mwagiye mureka imitima mibi mw'abantu mwe ko kuba hari ukubana mugani wa Bunny Boys. Umutima mubi nuwuhe? Kejo ni buriya hari ukuntu ngiye ibintu byanjye bijyana gake urimo kumva? Umuntu yanyise inyanga uretse gato. Oya nyine ntabwo bro urabizi kuri niga yanjye ariko nawe ushaka man. Bro big energy. Ndi umugodi fadja wari mu big energy. Ariko tureke gusenya Yago man bro nawe ukunda reka ntabwo guseka nkubwire Kejo. Ubugamba buryo abantu bakubwiye ushaka kubwuriraho ugasanga gusebya Yago aratwara mwana ngamujyanye Kampala ngo banze ko agenda. Muri cyo gihugu cyacu cyangwa se Uganda ninde muntu banze kagenda afite ibyangombwa byuzuye ufite indanga muntu. Uburetse gatoya Emmy ku mupaka byagenze gute uko wari umaze kubita? Natubwire man nigari bakazana ubugoryi. Kejo ntubyegereza umutima. Emmy navuge natetse navuge ngo ari kumamagara. Emmy garuka bro. Kandi ntaboneka nakaze kubeshya ngo baze gusebya umuntu nawe uretse gato. Emmy amakuru avuga ngo Inyogo yageze ku mupaka byagenze bite? Mana amakuru avuga yuko yagiye ngo ku mupaka yasinze atazi yagiye. None se Emmy biriseriye umuntu yava mu Rwanda akajya kugera Gatura cyangwa se Kagitumba sinzi aho yaciye ataza hagiye nk'umuntu usigara umunyamakuru kuri televiziyo kuri radio Isibo uri na Borandi kwa nago njamenye ngo ni dynamique gutyo ukuntu bro vugisha ukuri nawe ureke amaranga mutima no gushaka gusebanya no guharabika bitawe n'umutima mubo ufite. Kejo reka nkubaze birashoboka cyane. N'ubwa mbere umpishije umuntu wavuye mu majyepfo akagera Kigali ataza akarangisha.
uzi Yego ngo cyangwa ugiye oya? kujya kureba Nyine Yago. subiza Ndabizi ko wangana na Yago mufitane beef. wowe nkubajije ikibazo. Ni ubwa mbere wumvishije umuntu wavuye muri Nyaruguru akagera i Kigali atazi yagiye, akarinda ava Nyaruguru akagera i Kigali ataramenya yagiye? Yego cyangwa oya? Uwo muntu ahuriye hehe n'inyogo ye ugiye Uganda kureba Yago? 100% inyogo ye wava Kigali ntabwo. Ikibazo kuba umuntu yagiye wenda Bugande byakunda cyangwa bitakunda, kujya Bugande ni ibintu bisanzwe. Birahari kujya Uganda wenda uvuga ngo ugiye mu bindi gushakisha ubuzima niki, ariko mwe muri ngo yagiye kureba Yago mukongera ku kantu nimugataruka. Abaye yanagiye kumureba ahubwo se yabone kihe, abaye yanagiye kumureba ikibazo kiri aho. Ikibazo nuko yagenda ajyanye ibintu bitemewe n'amategeko. John, uwo muntu uri kwa wundi amani wewe kuva turi ku mujyi umwe, natubwire umuntu yavuye iwabo i Rubavu araje arenze Kigali cyangwa se cyane kasinze aho yakiye, araza agiye kureba Yago nk'ukuntu uri kubivuga nk'umuntu ufite amakuru. inde uri kubivuga Wowe Emmy nje uzanga se oya nje ninjira numvisha ari we bari kuvuga ngo ni wari kuvuga ibyo bintu. none se kuje winjira none kandi ukaba uri kunshinja? Nje ko yanze ko butanye beef na Yago, niyo mpamvu nainze natako. Ariko iyihe beef? Hagataho ngaho mubwira abantu babwira abandi maze nsuhuza umukobwa umwe wa mbere mu gihugu mbere yuko dukomeza. Kamata wiriwe? Wabuzanye wa mwana we Kamata ari wacu. Kamata bite sheri? Kaho nyumvira iki nacyo. Reka nigire Kaiser ndebe uko bimeze. Mbere yuko uretse gatoya kejo. Ndi mu modoka yavuze nari mvuze ngo ndeke kuva mu ndetse kujya mu rusaku twatubwara. Nari gatoya umwana witwa Keria yarambwiye ngo muri kuvuga kuri Yago, ndavuga reka nze n'ubintu biri kuvuga kuri Yago. Ibintu kuri Yago uretse gato kejo. Ariko kejo nibi ngibi biri kuvugwaho uretse gato wakomeje Yago ni inshuti yawe sibyo? Cyane inshuti yanjye nk'ukuri inshuti yanjye, Emmy ni inshuti yanjye. Ku munota wa mbere uri mu kejo uri mu bantu basobanuye yose inshuti yanjye. Wait a second. Kuri abantu rano mama w'abatoto na inshuti yanjye. Abari hano bose bari inshuti yanjye cyingo yuko ngo sibyo? Manza wumve sibyo? Uri mu bantu basobanukiwe mbere ku munota wa mbere ko nta kibazo ngiye mfitanye na Yago, siko bimeze? Yeah, I know. Warabisobanukiwe? Yeah. Wabonye ukuntu navanye ikintu biboro? Na Yago namubwiye ndi Imana Yago namubwiye ntago umwanga, namubwiye ko nyine beef zibaho bro, n'amatika abona guterateranya bibaho, ari wowe ntumwanga, ari Emmy ntiyanga Yago, ariko Emmy ari utundi dutsiko abamo. Yaba ari wowe utuyoboye. Turika ubundi iyi industry ikintu kiyishe n'udutsiko bro. Iyi industry yanyu twagiye kejo. udutsiko nitwo twishimye. Yo bamukaye gatsiko agatsiko k'abantu barwanya Yago. Akahe nyine kabanda bro, urabizi ko Yago ngiye nakumenye kubera ikiganiro wakoze kwa Yago, niho hantu nakumenyeye. Ariko utangiye kurwanya Yago kirwa umuvuga nabi, nize kumva ibiganiro wiri gutuka Yago. Imwe yamuguriye babura. Oya mani ariko yavuze Emmy avuga uburyo papa we ngo yamutemye mu mutwe ngo yamwise intera hamwe. Man bro, ibyo byose nanjye ndabyibuka. Urabyibuka kejo yego. Uremera ko Yago andusha izina Yego cyangwa we? Arari kurusha nta na kimwe cya gatatu tuzagira kuri Yago, nta na kimwe cya gatatu tuzagira kuri Yago. Sibyo? Ahubwo wowe Emmy ubwo we icya kabiri jewe nkubwije ukuri kandi bikugiriye bakuru banyu bro, murasuzugura n'ababigi yanagi ntabizi. Erega nago mani, none se kejo reka nkubaze wowe utiyubaha nzakubaha gute utiyubashye? Niyubashye nanjye ntuzanyubahe. Okay, none se mani kuba waba wemera umuntu uvuga ku mafuti ye nanone si ikibazo. Niba umuntu yakoze nabi jya ubivuga ati wakoze nabi, umuntu wawe usanze yinyariye cyangwa yinereye ari niga yawe. Urumva Emmy ari niga yawe yinereye cyangwa yinyariye, wowe uzika inshuti yawe. Urabizi ko ni content ugomba gushyira hanze, ni ngombwa kumufotora ugashyira hanze iyo content, cyangwa ahubwo niga yawe yishyire inbox cyangwa se muganiriza ngo ati bro hano natangiye kurengera Yago, nakwereka chat zanjye nawe nagiye mugena mwabone bro ko atangiye kurengera hano bigenze gute.
akajya akambwira uko byagenze ati ni umujinya nkambwira ni bro gabanya umujinya natwe twagiye tuva muri bino biboro kubera umujinya niki tugashiduka twafunzwe twakora iki mwebwe ni murafungirwa bino biboro bro wandika muri Google ngo K John yafunzwe urebe inkuru agiye mfungirwa wasanga inkuru nafungiwe zibino biboro bya showbiz nyinshi nese Kejo ikibazo abantu tugira abantu bazanye by'ababigi na jarahe mwebwe big energy big up stand up Kejo yo utega amatwi batari gutanga hano gift bameze guta big energy bazi guhaye ese ko babare mu myotsa big energy nabo ko batisha mizi Kejo yo ndashaka boretse gato ndashaka kugira ngo nge na Kejo nitwiganirire ni uzanye ibi bintu sibyo Kejo reka reka imiceri tuyimene n'ubundi byanze bikunze umwe ari i Kigali undi ari hakurya iriya isa soko se sibyo Kejo kugira ngo nawe nuna namuhamagara uzabimubwire cyangwa na Godfather sibyo yago mwamuzanye hano banza wumve nawe niba muzana ubundi bingenda nabikunda ngewe ikintu cyatumye ngewe na Yago tudacana uwaka cyangwa se mu mubano wanjye nawe hazamo agatotsi nibyo nge yankoreye ku giti cyanjye kandi nawe arabizi bitajyanye n'ibya showbiz ariko bijyanye na showbiz bro naringize ngo bitajyanye na showbiz urugero kubwira yo mugani nabyo abivuga bikava mu nza kwa mani urumva nkanjye nakwisemo bro nge nkuzi kwera Yago kandi nzi ko ntabwo nzi kubera Yago unzi kubera ibikorwa kandi nawe ntabwo yanumiye kubera ubundi buto aha yagutumiye kubera ibikorwa wenda wari umaze kugeraho konje oya muzi kwera wakora big town yego aha none ari bora akunda gukora zimeze nka gitumo niki none nyuma kukwigaho cyane bituma nkugira inshuti yanjye nabonye twenda guza nk'amateka mbanze nkumenere umuceri n'ubundi byo kumenya ngo kuri big town bireke hatazagera no kugira n'ubundi n'umuntu uvuga ngo ngewe ngo nanga Yago sibyo uri kumva yewe tukiva muri covid muri 2020 narangiye umuntu witwa Patikope nawe mumuzane hano Patikope Parkese nari mu rusako nago yamara Godfather buriyo bucecetse nceceke yego bucecetse bukoze mute ubwo nyine barashaka ko umucero umereka byose ni ahandi avuga ukuri ngewe 2020 tukiva muri covid sibyo ndi kukumva bro muri kunyuma yego reka tumyutinga ubwo tukumve wenyine hari filimi yitwa ya Metre Nzovu murayibuka yasobanurwaga na Rocky iyo filimi uri kumva iyo filimi yasobanurwaga na Rocky ikorwa n'umutipe witwa Amuzos bosi wayo yari umuniga witwa Iranzi wari utuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika wabyumvise iyo filimi barayigambanira uwitwa Amuzos n'uwitwa Rocky filimi barayigambanira irahagarara bayihinduramo filimi yitwa Abapampe bayihinduyemo filimi yitwa Abapampe Iranzi ahitazana indi staff ayita Lucifer iyo filimi urayibuka Lucifer ikinamo nozenya wa mutipe shitani yego isobanurwa n'umuniga witwa Pike ndayizi beef ya Pike na Rocky ituruka kuri filimi yitwa Lucifer uri kumva iyo boro iyo iri ati kuryazanywe n'umuntu yari ngewe yari Yago iyo boro twayipangiye kuri boro yitwa yari iri one national yitwa gute iriya boro iriya beef ya Rocky n'umuntu witwa Pike yapanzwe n'umuntu witwa Yago na Pike twari turi Nyarutarama ahantu bita Quiet urayibuka ahantu yakoreraga ibiganiro urayibuka ndahazi okay icyo gihe umuniga wanjye
yamaye ikiraka cyo kumushakira abantu bakora promosiyo y'iyo filime kubera ko Iranzi yari yarabaye boss wanjye nkora kuri Kasuku Midi. Urabyibuka ko naho nahakoze. Bari aba boss banjye. Uri musimu bukwe bwa Nyakiso ndakeka ni wari. Yego. Uri kumva iyo filimi yitwa Lucifer arambwira ati nshakira abantu bari buze ndibuze gukora iki ndibuze kuba bayamamaza. Nshaka umuntu witwa Rakinzeyimana mugende kuri platform ze murayisangaho yayipostinze. Murebe n'umuntu witwa Patkope nawe yari yayipostinze. Uri kubyumva? Murebe n'umuntu witwa Yago nuko ibintu bye yabisibye yari yabipostinze. Wabyumvise? Ndi kubyumva. Ariko twebwe umva tugiye mu bindi ahubwo twashaka kumenya wowe na Yago yifu yaje gute. Nyine nicyo ndi kukubwira kandi aricyo ndi kugusobanurira. Uwitwa Raki twari twapanzeho kari bumvu nyinshi. Uri kumva? Bari bugwemo injawuro. Uwitwa Patkope nawe twabipanze. N'uwitwa Yago twabipanze. Patkope bari muri Kaizen niwe nje no kureba. Reka ni mujyaho ndahita mubaha nawe amena umuceri. Uri kubyumva man? Uwitwa Raki ndabyibuka yamaye 100,000. Shaka umurya abasaza mu barya amafaranga menshi ubwo se ngiyo film yahagaze ngaho. Man uziko buri muntu Raki buri muntu yari 400. Yamaye yanjye Regis kuyamamaza. Regis yamaye kubikuza. Ndikubaza iyo film ni yandi yasimbuye Metrens of. Yego yitwa Lucifer. No Lucifer ubwayo ntago iyo film turebye neza ntago yije amafaranga yanze 3,000,000. Boretse gato mani wavuze ngo nuko abantu hano baza bakicara bakumva ngo kanaka ngo nakana kukumva twakwishyiramo umutima tuzi ko uri umwana mubi nuvuga ibyawe turamenya ukuri. Boretse ubwo mutepe se bigenze gutyo Raki n'amayi ibyanjye Patkope n'amayi ibyanjye uwitwa Yago arigendera. Twabyumvikanye. Ndavuga ati okay ibyo ntaribi. Ndavuga ati man binabaho ni nkuko nawe Patkope wamaga kope cyangwa nkakaguha nkakurya bikanarangira sibyo? Ibyo birarangira hazo no mupeti witwa Inyogoye. Urabona no mujama bakoranye ikiganiro na Yago. Uyu mujama ngo w'umu DJ. Niwe twavanye Kigali bro tujyana Nyabihu iwabo uri mwana witwa Inyogoye. Wacyotsa za nyama brushette zihene n'imbwa n'ibiki byose. Ariko mbere yaho Yago yari yamaye ikiganiro twari twakoranye ikiganiro anyitu nyuma uri kubyumva man. Abona ibyo nkora nyuma arangije ansaba ikiganiro ngo mu ikiganiro muhereza ikiganiro nagacyari ikiganiro ngiye cyo kumfasha. Cyari ikiganiro yamaye nk'umuntu nkuko arasanzwe atumira abandi mani kuko ngewe icyo gihe nkora kuri Big Town bro ngiye nakoraga diru nyinshi ngira ngo urabizi ngiye narihiringaga. Nawe nyine yamaye ikiganiro nko kuvuga ngo uyu muniga byagenze gutya na gutya. Ndavuga ati okay it's okay reka tubirangirizemo win nta kintu nta birenze nta ribi nagukosereza nawe wankosereza birarangira sibyo? Ubwo ibyo bintu birarangira njya haboro bita Nyabihu nasinye amasezerano mva kuri Big Town njya kuri 3D. Abantu barabyibuka muri 3D bamaye akazi mva Kigali njya Nyabihu njyanye nuno mu DJ ngo uyu mu DJ Yago yakoresheje ikiganiro tugiye kureba ejo nawe tumufite amakuru yakoze afisha beshya ko The Ben azaba hari mu iboro byiwe. The Ben ahita akora afishe yapostinze kuri Facebook avuga ati niba bayobye ntabwo ibyo bintu mbizi. Ngiye kubona mbona na Yago bamusize kuri afishe ariko Yago ahita postinga avuga ati nzaba mari ihute nta kibazo. Yewe uramupeti niwe twajyanye Nyabihu turi babiri. Umujama tugerana ku Nyogoye. Inyogoye twemeranyijwe ko ngomba gukora ikiganiro n'ibyo nasabwaga byose nabikoze. Aravuga ngo reka mbanze mamagare Yago mubaze. Ahamagara Yago aramubwira ngo uwo muntu ntimukore ikiganiro umwihorere.
Kejo uri kubyumva ndagaswiginge ngayebaze aravuze ati nuko kiganiro n'uwo muntu umwihorere. ibyo bintu byambayeho nzana Shadibu nzana ba Miss Vanessa nzana ba Yorode oya nuzenya bamwita nde wa mukobwa hari umukobwa aje guhitinga bahitaga Ange nuzenya Strawberry witwa Fofo Dance bose ninjye bazanye najya mbasabe cyangwa se Emmy agahita ambwira ngo abo bantu ati numuzasubire kwa Kejo ni ngo umuntu ubundi wiki abashukisha bituma muguza mu biganiro k'abazuburaya gusa ntabwo voice note ya Queen ambwira ati John ngo shango nenjya kuza muri show yawe ko manzi kuri bumbaze ibintu by'uburaya Yoro Queen niko yanyibwiriye ati njyewe numva naza ariko ntinya kwambaza uburaya rero urumva abantu baniga bajya badutiranya n'abandi bantu. Kejo uri kubyumva bro nageze Nyabihu ndongera ndakata nagiye mu gitondo ngaruka yari amwigarana kuri biyari yigo va mu Rusaka ariko ugeze no n'ahantu bari gusaka ndi kujya ku ruhande naje kwa Fatikope kugira ngo nasanga isaburana uri kumva mwana Kejo mane nakubeshye nkubitibona twa du staff twose giye byarandakaje tu biranambabaza nyine ndavuga ati ni gute umuji nekereza ko ari inshuti yanjye kumva none akaba nkoze bino bintu ngiye Nyabihu ndakase ndagarutse ntago ibyo bintu abaye n'agaciro ndavuga ati ari umwana ari gusakuza cyane na network Kejo tusako babinga Emmy nawe na turashaka kumenya yewe ndayifite man nyine uretse gato Kejo nisa sawa nakumyutinze twagiye Emmy nawe kubitubango ngenda shoje bro ngenda nashoje kuko kugwiza igihe watangiriye ntabwo turi kumva icyo wapfuye na Yago ntabwo turi kucyumva nyine umva nyine banza wumva kuva icyo gihe njya Nyabihu nkakata nkagaruka Yago ari watanze briefing ngo nibame ikiganiro ku nyogoye uri kubyumva nkajya Nyabihu bro va Kigali ugere Nyabihu wongera ukatugaruke man byarambabaje Godfa birambabaza kandi nawe uri ngewe wababara bro kuvuga ngo ibi byose no kuvuga ngo kwisanga muri muri uriya mubare w'abari abantu ibyo byose byavuye ku kiganiro yakwimye ku nyogoye uri kumva man byarambabaje ndavuga ati ndanamwandikira ndamubwira ati bro urambabaje urambabaje kabisa. None se nkubaza ikibazo yego ushobora kwisanga wakoze inkuru ibeshyera umuntu cyangwa imurimiraho ubutaka kubera ikibazo mufitanye uzi ko iyo nkuru wenda ishobora kuba idafite aho ihuriye n'ukuri buretse nkubwire nta nkuru n'imwe uri kubyumva kuva natangira gukora inkuru cyangwa natangira kuba kuri YouTube nta n'umunsi n'uyu n'umwe ndajya kuregwa n'umuntu cyangwa ngo ribi mamagaze ngo uyu muntu yakureze nta nkuru mu Rwanda nkora n'imwe nafitiye fact. Okay. No ngiye ariko rero mu gihanye kure no umva Emmy utubwiye icyo wapfuye Godfa nshobora kugira icyo mbivugaho nanjye kuko ndi umuntu bro nanjye nababara hari ikintu wababara ariko ndapfa uretse gato Godfa mo miyo tenga mike zanyu mureke kunja mo miyo tenga mike mureke kunja karaza ngabo bure second mo miyo tinge ndaje bahe ijambo ntimuri ahangaha ntimuri kubyumva bure second. My question is ikintu mbaza Emmy nukuvuga ngo udutwaye iyo hirya ibyayo mafilime ariko ruzingiye ko Emmy I mean ko Yago yanze gukorana ikiganiro n'inyogoye bikakubabaza. Yes namurangiye n'akazi uri kumva tugirana amasezerano niyayasohoza uri kubyumva bro ibyo ndabyirengagiza njya ku nyogoye ngira ngo uyu muntu azumva ko byibura ahantu twahuriye muri deal runaka arongera ngenza ko kantu ari nabyo bintu byagiye bimubabaza mu biganiro bimwe na bimwe. Ikindi kintu abantu muvuga ngo Yago ngo nakoze ngo inkuru zimuharabika njyewe ikiganiro nanone cyatumye kirakaza Yago ni ikiganiro nakoresheje Zekibi yaramamagaye Godfather urabizi nawe ibi bintu urabiziho uwitwa Zekibi
yari yakoze ikiganiro ku muntu witwa Bigimani mubonye mujya kuri Twitter mutukura mwana w'umukobwa witwa Zekibi ndamuhamagara araza dukora ikiganiro ibyo biranarangira nyuma yago turiyunga arangije nagiye no mu gitaramo cye warabibonye nuko yago nyuma yagiye agaruka mu biganiro bye akavuga ko ndi mu bantu bamwanga kandi ibibazo byanjye nawe twari twarabikemuye ntabwo yago mwanga ndamwubaha uri kubyumva ibyo byo kuvuga ngo umuntu ngo ndamwanga nago mwanga okay ibi bintu ni ukuvuga ngo mu bintu tubwenge nta kintu Godfa mute your mic mute your mic thank you uraza kwihana na mama w'abahungu ufata ijambo ufite ikintu biziho hanyuma no tugaruke kwa ntuza kwa ngabo yego Godfa murakoze ndabasuje kwanza nta kintu mbiziho ariko jewe nkuko mbyumvishe Emmy avuze ibintu byinshi cyane niba nta kintu bizi ugiye kutubwira iki ngiye kuvuga ku kintu numvisha avuzeho nzi yego ndimo kubona Bubuti ahantu ke Jonari nzuriza Bubuti uwo ngo Emmy urimo kuvuga ngo ntago wanga yago nta nubwo twe tukubwira ko umwanga sibyo ngiye ikintu nshaka kuvugaho nzi neza 100% kubyo uvuze byose uravuze ngo nta nkuru nimwe mu Rwanda ujye ukora y'igihuha Emmy ukora inkuru z'ibihuha urugero uvuga ibyo utazi ukora inkuru z'ibintu utatohoje urapapira mu yandi magambo ngewe ubivuze wavuze inkuru utazi ngewe urimo kuvuga ngewe kanwa kavuga wowe witwa ndamazina yawe yombi apata ntabwo muzi izina ry'Imana byari byinshi cyane ariko nta kintu nkuyemo ese uyu muntu aje kuvuga iki Godfa birimo ibyo kumvimo birimo ahubwo byaterwa n'ibyo ushaka kumvamo yenje kuvuga kuri kubeshya ngo ntabwo ujye ukora inkuru zidafite fakti kandi ahubwo inkuru ukora zose ziba ari ibihuha uwo ninde ukegera uwo nduvuze ngo bajye abantu respect bavuge ninde ubivuze twagiye ngabo fata ijambo uri tugaruka kuri ntuza tujye ku kiganiro nyamakuru nta nubwo Emmy agiye guhinduka topic twagiye Godfa ndakumva pardon ndakubaha Emmy ndamukunda noneho Emmy mpamvu mukunda Emmy hari ibintu yishizemo like reka mbanze mabwiye mani ngiye ntabwo ndi umuntu wa danje ndi umuntu usanzwe sibyo ariko reka nze Emmy nkakumenerewe bro sibyo Emmy kefo faire attention kandi ntumvugiremo mani moi je suis congolais ndi umukongomani nimumvugiremo Emmy uri ku kiganiro wahaye yago mani kuki mugira hypocrite mukigira ibigoryi mani mukigira abagome mani mugenda kuri yago bro ndaje hakumenere uzi kiganiro wahaye yago witangura umurescape bro urumva ibyo wavuye kwagura biza agwa platform y'uvugiraho mani ukajya uza gusebya umwana mani yaragwa platform ukayivugiraho bro what the fuck uki muri abagome n'ukweri abanyamakuru uki muri bigoryi mani muri abana babi mani agwa platform Godfather abantu bari kuvugishwa n'amarangamutima please Godfather umuntu yivugishwa n'amarangamutima afite we kefo faire attention nta marangamutima afite ndavuga ibyo Emmy yavuze fuck you bitch ndavuga ibyo Emmy yavuze wa murezi we urumva namanure Godfather se namanure Emmy ndamukunda Emmy ni imfura ariko Emmy ntukajye urengera bro ntukarengere ikiganiro watanze kwa yego nkubwita kino munsi uvuga like mama wawe papa wawe uri umurescape wagize ibibazo nibi utanga ikiganiro kwa yago bro none niwe ushitinga yago bro ugashitinga umuvandimwe wawe man mwajye mu imfura mwajye mureka kwigira indyarya mwajye mureka kwigira imbwa mwajye mureka kwigira ingegera man kuki wagiye kwa yago n'ukubera iki ujya kuma ikiganiro cy'abavandimwe bawe n'ababyeyi bawe man Emmy ndakubahura imfura man nta nubwo ngusubye nta nubwo ngututse man
ariko gihe umuntu agaciro waguhaye agaciro bro, mwe kujya mwigira indyarya kuri iyi mihanda, mwigira imbwa, mwigira ibigoryi. Ugeze ku mwana umubwiye ibyawe byose, ubuzima bwawe bwose, uko wavutse n'uko ikiganiro cyose ndagifite, ngewe nararikodinze byose, umbwire byerekeye Godfather, amagambo wabwiye Yago, ukuntu usiko wagwani na nyoko mani, wigira imfura mani, nurangiza wigira ku muvandimwe, hypocrite bro. No. Ntago nakwemerera wowe, no, mujye mu imfura ntukabe ibicucu. Yiba wabaye umugabo ukajya kwawe ukavugisha ukuri kose A-Z, jya uba umugabo wiblaming undi mwana nta kwanga. Emmy yiba warabaye imfura, komeza w'imfura, ntiwigire ikigoryi kubera ubufaranga bw'amafuti bro butakugira akamaro. Ufite umugabo, kefa fera attention bro, numvugiremo. No, sinshaka kumvugiramo ngewe. No, narakurakari. Emmy none se nta jambo wamaye Godfather aranzamuye, sinshaka kumvugira. Amani mute your mic. Uri imfura mugenzi wanjye, ndakwiyamye, sinshaka kumvugiramo ngewe. Ngabo fata umunota umwe hanyuma ujye no kuri point kuko ndashaka kukumva. Ndatuje naribi ga Emmy navuge. Urashoje Ngabo ubwire uretse gato Emmy Ngabo yo wavuze ko washoje, uretse gato Emmy, uretse gato Ngabo Peza bajya bavuga ngo urimo kumva ni ikosa kuvugira mu ruhame ufite uburakari, cyangwa ni ikosa kuvugira mu ruhame ufite amarangamutima y'ibyishimo. Twumvikane. Ni ukuvuga ngo ibintu bavuze byose niyo byaba biri mu ukuri kwapfuye, kuko ibyo bintu byose bavuze byiganjemo ibitutsi watukanye. Se urugero ntabwo rigeze no ku muntu Godfather urashize. So uretse gato ni ukuvuga ngo mbere yuko wigisha